Abaganga barimo Dr.Myra Wyckoff, umuyobozi w'agashami ka Newborn Resuscitation Services mu kigo cya Parkland Health and Hospital, akaba na Professeri wa Pediatrics muri Kaminuza ya Texas Southwestern Medical Center, bavuga ko impamvu nyamukuru zituma uruhinja rurira igihe rukivuka ari uko iyo rukigera hanze ruba ruvuye mu gice kirimo igipimo cy'ubushyuhe buri hejuru ugereranije no hanze. Ubushyuhe bushobora kuba kuri degre Celsius 37, ubuhehere, urumuri ruke n'ibindi. Ariko ngo iyo ageze hanze, uruhu rwe ruhita rukubitana n'ubushyuhe butandukanye n'ubwari imbere mu nda. Ngo usibye ibi kandi, uyu mwana ukivuka ngo ubuhehere uruhu rwe ruba rusanganywe burabura, akinjira mu gice cyumagaye kirimo uyu mwuka duhumeka. Guterurwa no gukubitwa n'umwuka ukonje kandi umagaye bituma habaho kwikanya no kwikanga, ibimutera kwasama akarira, agahita ahumeka uyu mwuka wo hanze umagaye gutyo. Gusa abadokteri barimo witwa Carissa Stephens bo muri Healthline bavuga ko iyo umwana arize akivuka biba ari ikimenyetso cyiza cyerekana ko imyanya ye y'ubuhumekero n'itwara amaraso yakiriye impinduka z'ubuzima bwo hanze kandi ikora. Ngo kurira by'igihe kirekire bishobora guterwa no kugorwa no kwakira impinduka, kugira ububabare cyangwa se kugira ubundi burwayi. Dr.Myra avuga ko igihe umwana avutse ntarire bishobora kubaho ariko bitewe no kwisanga umubiri we wabashije kwakira amakuru yo hanze byihuse nk'igipimo cy'ubushyuhe usanze, urumuri n'ibindi. Gusa ariko nanone bishobora kuba ikimenyetso cy'uko uwo mwana afite ibibazo by'ingingo hatavuga cyangwa se afite ikindi kibazo cy'ubuzima.